Hello guys, ndakeka nta muntu ukoresha TikTok ngo abe nta na rimwe arascrollinga ngo abone video nk'izi ngizi. Niyo mpamvu nahisemo kugukorera ino video kugira ngo nawe umenye uko wabyikorera. Icyo wamenya cyo ni uko izi video zageneratinzwe na AI. Icyo usabwa ni ukureba ino video kuva itangiye kugera irangiye kugira ngo nawe umenye kuzikora neza 100%. Ikindi kandi, niba ari ubwa mbere ugeze kuri uno muyoboro wacu, kora subscribe, kandi nawe wakoze subscribe, fungura inzogera kugira ngo video zijye zikugeraho mu wa mbere, kuko uri umuntu w'ingirakamaro. Reka dutangire. Guys, nk'uko twari tubivuze rero, ubu tugiye kurebera hamwe uburyo nawe wakora video nka ziriya. Nk'ibisanzwe, uraza muri Play Store yawe cyangwa se App Store, bitewe n'aho ukura application, usearchinge application yitwa Hailuo AI. Hailuo AI Video cyangwa se Video Generator. Nka gutya, nurangiza uze ukoreho, utegereze application, urahita uyibona. Guys, application iraza kuba imeze gutya. Ngewe urabona nayo ngabwe nyifitemo, icyo nakora ni ukuyifungura. Ndahita nza, nimara kuba downloaded, nayidownloadinze, ndahita nza hano muri telefone yanjye. Dore ngiyi uko iraba imeze. Numara kuyidownloadinga yageze muri telefone yawe, urahita uza uyifungure, utegereze ibanze ifunguke. Nugera ngaha rero, kugira ngo ukore icyo ushaka icyo ari cyo cyose, biragusaba gukora login. Urahita uza hano, ukore hano ku ijambo ryanditseho login, uze ukoreho, bahite bakuzana hano. Uhita uza ukore hano kuri continue with Google, ukoreho, utegereze. Nk'uko ubibona rero, bahise batuzana muri email ziri kuri telefone yacu. Urahita uhitamo email ushaka, nurangiza ukore kuri continue, utegereze. Numara gukora login rero, uraza urebe yuko hano hari umubare 100. Numara kubona hari umubare 100, ubwo izo nizo nshuro ushobora kuba wagerageza. Urahita nanone uza hano kuri image to video, uze ukoreho, utegereze, bahite bagusaba kwa uploadinga ifoto yawe unyuze aha. Uze naho ukoreho kugira ngo wauploadingemo ifoto. Uhita ujya hano kuri album, biraterwa n'aho ifoto uri buyikure. Ushobora kuba uri buyikure mu mafoto ufite cyangwa se uri bunayifotore, byose birashoboka. Twebwe rero, kubera tugiye kuyikura muri telefone, turaza hano dukoreho, bahita batuzana mu mafoto tugabwe dufite, tuyihitemo, hanyuma dutegereze bayauploadingemo. Numara kuhauploadingamo ifoto yawe rero, urahita uza hano muri Chat GPT, waca kuri website cyangwa se ufite application, hanyuma uyibwire ngo impa prompt yatuma abantu, yatuma Hailuo AI inkorera ifoto yanjye, y'abantu babiri ikavamo video y'abantu bari kurwana. Weho biraterwa n'ibyo ushaka nyine, wandikemo icyo ino Chat GPT iguha, gusa ize kuba amagambo ugiye kuyisaba. Ari ayatuma iriya foto ivamo videwo y'abantu bari kurwana. Nurangiza uze ahangaha ku kantu k'umukara ugakoreho, utegereze iguhe igisubizo. Urabanza utegereze isome ano magambo yandikiye kugira ngo iguhe igisubizo kizima. Urabona rero hano prompt ihise iyiduha, twebwe turaza tuyikopiye, niturangiza dusubire muri ya application yacu, tujye ahangaha dupesitingemo ari amagambo dukopiye. Ibi bindi byagiye bizaho ushobora kubisiba kugira ngo ino application itaza kuyijijisha. Ibi bindi ChatGPT yagiye yongeraho, ukabisiba kugira ngo ino application yacu idukorere videwo nziza nk'imwe twabonye, kuko ubirekeyeho bishobora kuyijijisha bigatuma idukorera videwo itameze nk'uko twayishakaga. Numara kubisiba rero urahita uza ukore hano ahangaha, hanyuma bakwereke yuko videwo yawe yatangiye kuba creating. Utegereze, dore ngiyi baraba bari kuyigeneratinga, utegereze kugeza irangiye. Kadutegereze badukorere video yacu, hanyuma turebe ese yagenze ute. Okay guys, nk'uko rero mubibona video yacu yarangiye, tugiye kuyireba turebe uburyo yagenze. Turategereza ibanze irodinge kugira ngo ikinike. Urabona yuko rero ya foto yacu ihise ivamo aba bantu barimo bararwana, kandi mu by'ukuri yari ifoto y'abantu bihagarariye. Ubwo rero weho byaterwa n'uko ubishaka, wakora videwo inarenze iyi twakoze. Iyo utayikunze ushobora kuza ukajya kuri recreate bakongera bakayisubiramo, cyangwa se waba uyikunze ubona ariyo washakaga ugahita uza ukajya hano kuri download ukayidawunilodinga ukayibika kuri telefone yawe. Hanyuma iyo ukoze kuri download haza ano magambo abiri, haza iri rya mbere ryanditseho ngo with watermark na without watermark. Iyo ujya kuri with watermark uba ugiye kuyidawunilodinga ku buntu nta kibazo. Iyo ugiye kuri without watermark barakwishyuza. Ubaye ushaka kwishyura wabikora watermark ikavaho, ariko twebwe kubera tudashaka kwishyura turajya aha hambere dutegereze ino videwo yisevinge kuri telefone yacu. Nk'uko mubibona rero videwo yacu yamaze kuba saved kuri telefone, murabibona yuko videwo yamaze kwisevinga kuri telefone yacu kuko twayidawunilodinze. Guys, niba ino videwo igufashije kora subscribe, share and comment, kandi igitekerezo cyawe ntiwibagirwe kucyandika muri comment. Duhure muri videwo itaha. Ciao ciao.